Ahangaha kabisa kuri Afresh TV, uyu munsi ngiye kubereka uburyo wakora kugira ngo telefone yawe itongera kujya yibana. Iyi simu yanjye yakunda kwibana, ariko nabikoze kabisa, mbona birakunze. Ndetse hari amatelefone menshi gakunda kwibana. Reba rero uburyo wajya ubikora isimu yawe yibanye. Icyo usabwa, urashaka aka kantu, iyi application ngiye kukwereka. Ngiyi ngiyi, bayita Phone Master. Ukuntu ahangaha ni gutya ukuntu isa, ariko hari nuko yasana n'ukundi kuntu, cyangwa se ukagenda hano kuri Play Store. Ugeze ahangaha kuri Play Store naho ntaribi. Wakora iki? Wayi downloadinga aho, naho nta kibazo kabisa. Ni iz'ubuntu, Phone Master Clean Cache. Noneho warangiza uhita uyinjira. None numara kuyinjira, urabona barakuzanira ibintu bimeze nk'ibi ngibi. Dore ikintu aho uri bwirukire hambere ni ahangaha. Ni ahangaha kuri storage used. Nurangiza, ngira ngo kabisa wamaze kuhabona. Ubwo turahita tuza duclickinge no kuri deep clean. Turarindiraho gato, hano irimo guscanninga, turindire. Noneho urahita uza hano kuri list used apps. Noneho ukora iki? Utickinge, ugenda utickinga ya application. Noneho uraza kuri ku byo ubigenza, ziba ari nyinshi kabisa. Noneho ukanda ati ngo numara kubikora gutya, nugira ahangaha, nukanda uninstall, ziravaho. Ikintu cyo ukora, urahita uza hano, uze kuri aka kagambo ka app cache, app cache. Ahangaha uhita ucleaninga. Sasa urabona hari ibyangaha hano, ndabona ngiye nararangije. Nurangiza ushaka wanaza no kuri WhatsApp, none igascanninga, ukarindira. Ese icyo ukora cyose gusa ukabona bigenda byitsibatsiba, simu yawe igenda ibona n'imbaraga. Scan completed. Uri ahangaha byose nakora iki? Narangije. So urahita aho waza hose, mbese muri makeya ibintu byawe byakunda. Uraza nanga kuri videwo, n'ibintu nyine se mbese nk'ibyo ngibyo. Urumva ni ibintu byoroshye. Uraza no kuri large files, mbese nawe urumva ni icyo uri bubone cyose uragikora. Nurangiza uhite uza ahangaha kuri clean MB, ukande delete. Large files, no related content found. Urabibona uri aho ngaho na cleaning. Uza nanga kuri audio, hano harimo bya mugoso, ibiki, sounds, ibiki. Icyo ukora weho, nimba ushakamo music zakuzigumamo, ukora icyo ushaka mbese muri make. Sawa mbo sawa, kumaze kubireba, tuzasubira ubutaha kabisa. Mukore subscribe.